like Hanover City TV. Like this interview, now. You can hear Alliance Sport, it's final, saving cup, speak English, or no problem. Yeah, of course, Alliance Sport is in the final. Yes. It has not been an easy game. Yes. Yeah, but of course, we have taken lessons from the game. Yes. So hopefully, in final, we shall be serious. Yes. Fans. Yes, fans is message, fans is now. I want to thank the fans who have come here. You have always been behind us and hopefully we shall always deliver for you fans. Yes, cross I was joking. Thank you. That's that. Yes, rero nkuko mwarimo mikurikira iyi uyu ni Joachim Mojera ubashije kuba ya Karifia ikipe ya Rayon Sports akaba yigeje finale ni uteye penalty ya nyuma ibashije kuba ya Karifia ikipe ya Rayon Sports ndugwango rero Simon Tamari ndetse na Joachim Mojera ni bamwe mu bagande babashije kuba bafasha ikipe ya Rayon Sports utibagiwe wo bita Musa Yusenu. Musa Yusenu ni we watsinze igitego cya kabiri kibashe kuba cyajyana ikipe ya Rayon Sports kuri kuri kuma penalty noneho Joachim Mojera ndetse na Simon Tamare bakaba bafashije ikipe ya Sport kuba yakwerekeza kuri finali ya Ranait Saving Cup. Yes, iyi rero interview ya kano kanya ya Joachim Mojera muri kano kanya akimara kwinjira mu rwambariro aho amaze kuba yakarifia ikipe ya Sport kuyigeza finali. Reka dusubire mu kandi kanya gato cyane. Yes, nkuko mubibona rero ni hano muri Kigali muri nuza ya pere hano nuza ingoma ahantu hose abakunzi ba Rayon Sports barishimye cyane. Uwo ni Aimable nkuko mubikurikirana neza cyane hano turi ingoma n'ibirori ababikurikiranye neza cyane umutekano ni mwinshi cyane nkuko mubireba neza cyane abakunzi ba Rayon Sports barishimye cyane ni benshi cyane ingoma abakunzi abafana ndetse n'abakinnyi ba Sport bakaba bagiye kuba basuhuza abakinnyi abafana bakaba buze stade nkuko murimo kubigenda mubibona neza hano kuri hano hose TV n'ibirori Simon Tamare wakuyemo penalty dore ngo uyu nawe murimo munamubona Simon Tamare murimo munabona n'abakinnyi bose bagiye batandukanye ngiyo ngibyo rwose n'ibirori bisaba cyane hano ni ingoma live ingoma rwose n'ibirori abakunzi ba Rayon Sports aho muri hose mu gihugu ndetse n'abari ahandi hose bagiye batandukanye ni ukuvuga ngo abakunzi ba Rayon Sports ni benshi muri stade ya ngoma nkuko murimo kugenda mubibona bakaba rero abakinnyi babashije kuba basuhuza abafana bavuga ati hu ntabwo yakunda kubera ko ikipe imaze kuba yagera kuri finali y'igikombe cya Ranait Saving Cup. Uwo nguwo ni Mucyo Didier wamubona neza cyane uwo ni Iraguha Hadji ndetse Yusuf Flag numurimo muramubona neza cyane kuraza kabisa bise yasa rero aba ni abafana benshi nkuko murimo kubibona ni benshi cyane baruzuye ni benshi cyane stade ingoma ni ukuharara ndetse n'intara y'iburasirazuba yose ndetse n'ikigega Ranait iterambere fund ni ukuvuga ngo ni ikigega cya leta ugomba kuba wakwizigamira irera y'amarushanwa na BNB agency a BNB sport agency byose ni ku bufatanye na Ranait iterambere fund. Yes, iyi ni hano hose TV kuri hano hose TV niho ushobora kwisanga ndetse penalty nazo zigiye kuba zakujyaho muri kanya gato cyane abafana barishimye abakinnyi ba Rayon Sports barishimye hano muri ingoma stadium ibindi reka dusubire mu kandi kanya mu ma interview. Ciao indani Rayon Sports ikaba ikomeza finali go Joachim Mojera akaba rwose agerekeje Rayon Sports kuri finali akaba ateye penalty ya nyuma kuri finali rwose ikaba ijyanye kuri finali Joachim Mojera akaba ajyanye Rayon Sports kuri finali n'ibirori nkuko mubibona n'ibirori kabisa reka tufate andi mashusho agiye akurikiye puro waya se